none ubugubu twebwe abategereje kugaruka kwa Yesu Kristo tuzi ko azagaruka kandi ko igihe kiri bugufi ubwe yaravuze ati ibyo byose nibi sohora uzamenye ko ari ku rugi tuzi yuko turabona yuko turi mu gace ka nyuma k'igihe cy'ubuntu kandi ko ubutumwa bwa nyuma buri gushyikira buri kugera ku bantu bose bagenewe kuzaboneka mu buzuko.